Amakosa 10 umuhungu agomba kwirinda igihe ari mu buriri n'umukunzi we. Ikosa rya mbere, irinda ubwanwa bwashokonkoye. Ubwanwa ni kimwe mu bintu wakwirinda igihe umaze iminsi igera nko kuri 3 butogoshwa, bujomba uwo muri kumwe mu buriri bikaba byamutera kutakwisanzuraho neza. Ikosa rya kabiri, irinde kumubwira iby'abo mwatandukanye. Igihe uri mu buriri n'umukunzi wawe, irinde kumubwira iby'abo mwatandukanye cyangwa kumubwira ibyiza ubibukaho. Ikosa rya gatatu, irinde kuba wabyuka ukajya kwirebera televiziyo. Igihe uri kumwe n'umukunzi wawe, muhe umwanya wose ushoboka kuko bizamushimisha cyane. Ugire utundi tuntu uhugiramo nk'umupira, filime, ibiganiro ukunda byose ubihagarike maze umuhe agaciro. Ikosa rya kane, irinde kwibagirwa kumusoma. Igihe uri kumwe n'umukunzi wawe mu buriri, imibonano mpuzabitsina ntabwo ari yo yonyine mwahuriraho, ahubwo musome kuko biri mu bintu abakobwa bakunda cyane, umukorakore bizamushimisha cyane. Ikosa rya gatanu, irinde kumukorakora n'ibigufu byinshi nk'aho urimo guhinga. Mukorakore gahoro gahoro cyane cyane ku myanya ye yorohereye. Ikosa rya gatandatu, irinde kurangiza vuba. Umukobwa si nk'umuhungu atinda kurangiza. Koresha uko ushoboye kugira ngo nawe abashe kurangiza igihe muri gukora imibonano mpuzabitsina. Ikosa rya karindwi, irinde amagambo atari meza cyangwa menshi utivamo. Niba uri mu buriri n'umukunzi wawe, irinde kuba wakoresha amagambo atari meza, menshi cyangwa yamukomeretsa. Ikosa rya munani, irinde kutamwikoza nyuma yo gukora imibonano mpuzabitsina. Ereka umukunzi wawe ko umwishimiye na nyuma yo kurangiza gukora imibonano mpuzabitsina. Wirangiza ngo uhite umutera umugongo nk'uwo mutari kumwe. Ikosa rya cyenda, ntuzajye mu buriri utisukuye cyangwa ubwo busukuye. Niba ushaka ko umukunzi wawe agusoma, agukorakora, ni byiza ko mbere yo kujya mu buriri ubanza ugakora isuku yo ku mubiri, ukitunganya kugira ngo ntuze kujya mu buriri ugiye kumunukira. Ikosa rya 10 ari naryo rya nyuma ugomba kwirinda, irinde gukora imibonano mpuzabitsina nk'uwiba. Niba muri mu buriri n'umukunzi wawe, wikora imibonano mpuzabitsina nk'uwiba cyangwa ukurikiwe. Banza umutegure neza ku gikorwa mugiye gukora, bizatuma mwese mwishimira icyo gikorwa. Mubigejejweho na Bangambi Habyarimana.